Twababwiraga kuri uyu The Ben, kuri iyi ndirimbo nziza numvishe, mujye kuyishakisha ku ma YouTube, buriya iba yagezeho, ndetse no ku maradiyo menshi no ku mateleviziyo. Ngira ngo rero na Bruce Melody mushobore gukurikirana iyo ndirimbo ye, ndetse mubashe kugenda mureba izi ndirimbo baba basohoye, uburyo amagambo aba arimo n'uburyo zikoretse. Bakunzi bacu, bakunzi b'ibiganiro dukunda kubazanira ku Gato Media TV, twongeye kubasuhuza kuri iyi saha, twongera kubabwira ko tugarutse mu kiganiro n'ibindi nk'ibisanzwe. Ngira ngo rero mwongere kuba hafi kugira ngo twongere gukora ikiganiro cyiza kandi ikiganiro kimeze neza. Ngira ngo rero nk'ibisanzwe, ngira ngo dukunda kubazanira ibiganiro byinshi bitandukanye, cyane ko tubabwira ibiganiro by'abahanzi batandukanye bo mu gihugu cyacu ndetse n'abandi bahanzi bo hirya no hino mu bindi bihugu. Uyu munsi rero n'ubundi nkaba nje mu kiganiro, ngira ngo mbabwire ko mbazaniye n'ubundi ikiganiro cy'abahanzi bo mu gihugu cya hano iwacu, igihugu cyacu cy'u Rwanda, igihugu dukunda. Ngira ngo uyu munsi rero nkaba ngira ngo tuvuge cyane ku bahanzi batandukanye, ariko nkaba ngiye guhera ku bahanzi babiri, umuhanzi witwa Bruce Melody ndetse n'umuhanzi witwa The Ben, mukunda kumenya cyane ku izina rya Tiger. Ngira ngo rero uyu muhanzi The Ben afite indirimbo nshyashya kimwe na Bruce Melody, ndetse tukaba tuzi ko aba bagabo uko ari babiri ari abagabo bakunze kugira udushya twinshi twabaranze mu mibereho yabo, dore ko tuzi ko hari ibintu byinshi bagiye bahuriraho nk'ihangana mu bijyanye na muzika. Ndetse na n'uyu munsi turabona, twagiye tubona yuko hagiye habaho ibintu bisa nk'aho biganisha ku bwiyunge hagati yabo, ndetse uyu munsi tukaba twabonye akandi gashya, bakaba basohoreye indirimbo icyarimwe. Ngira ngo rero izi ndirimbo zabo mubashe kuzikurikirana aho ziri, mubashe kuzumva. Ndetse ngira ngo nk'uko mubizi, ngira ngo ni agashya cyane ku byerekeranye n'izi ndirimbo zabo. Ngira ngo rero uyu The Ben dukunda kubabwira, ngira ngo hari uburyo dukunda kugenda tumenya amazina ku bahanzi gusa, ariko tutazi n'amazina yabo by'ukuri. Ngira ngo uyu The Ben, ngira ngo azwi ku izina bita Mugisha. Ngira ngo rero nk'uko twakunze kugenda tubibabwira, ngira ngo dukunda kubabwira abahanzi ku mazina y'abahanzi gusa, ariko hari n'andi mazina burya baba bafite, amazina baba baragiye bitwa n'ababyeyi babo. Ngira ngo hari undi muhanzi tumaze igihe tuvugaho, umuhanzi twita Yago. Uyu muhanzi nawe akaba ari umuhanzi twagiye tumenyaho byinshi cyane. Uyu munsi tukaba tubazaniye amakuru atubwira yuko uyu muhanzi afite izina bita yitwa Nyarwaya Innocent. Ngira ngo rero ni byiza ko tugenda tumenya abahanzi, tukamenya amazina yabo, tukamenya naho kuri byinshi bakora, ariko twabanje kubamenya umwirondoro wabo nk'uko uba uri. Ngira ngo rero nk'uko tubizi, abahanzi bacu ni abahanzi dukunda ibihangano byabo, tukaba dukunda no kumenya rero amakuru yabo y'ibigezweho kuri bo. Ngira ngo rero nkaba nababwiraga kuri uyu The Ben, kuri iyi ndirimbo nziza numvishe, mujye kuyishakisha ku ma YouTube, buriya iba yagezeho, ndetse no ku maradiyo menshi no ku mateleviziyo. Ngira ngo biba byageze, ariko indirimbo yasohoye iracyari audio, ntago yari yaba indirimbo ifite clip. Ngira ngo rero clip yayo ni ukuzayitegereza. Ngira ngo buriya iyo yamaze gusohora audio, ngira ngo na clip ibishobora kuba iri hafi. Ngira ngo rero na Bruce Melody mushobore gukurikirana iyo ndirimbo ye, ndetse mubashe kugenda mureba izi ndirimbo baba basohoye, uburyo amagambo aba arimo n'uburyo zikoretse, murebe ubwiza bwabyo nk'uko bagiye babasha kuvuga ko bashobora guhanganira ku bihangano byabo. Kugira ngo mujye mureba n'ibihangano basohora koko, itandukaniro riba riri hagati. yabyo, nk'uko tugenda tureba itandukaniro riri hagati y'aba bahanzi. Ngira ngo rero, bakunzi ba Gato Media TV, ngira ngo narinze mbazaniye kano gashya kugira ngo mubashe kujya mwihutira kumva ibihangano by'aba bantu, ndetse mubashyigikire. Aho kubashyigikira, mubashyigikire. Ibyo kugaya tubigaye, ariko cyane cyane tugomba kubashyigikira. No kubagaya ntabwo twabagaya cyane, ahubwo twagenda dushaka inama nyinshi zo kubaha kugira ngo iterambere ryabo rigumye kuzamuka cyane, ahubwo twe kujya tubanenga cyane buri gihe ngo dushyiremo kunenga gusa, ahubwo tujye dushima n'ibyiza aba bahanzi bacu babasha kugeraho. Tubifuriza iterambere gusa, ariko iterambere ririmo guhuza, bahurize hamwe kandi bazirikane n'abandi barumuna babo baba bari inyuma yabo, nabo bakeneye kwinjira mu ruhando rw'ibihangano byinshi tugenda tubona bigenda bisohoka, kugira ngo nabo babone iterambere mu buzima bwabo. Ngira ngo rero, bakunzi ba Gato Media TV, agashya nari mfite kuri aba bantu ni aka ngaka. Ngira ngo rero tubashije kuba duhagarikiye aha ngaha, dukomeza gushaka andi makuru menshi kuri bo. Ngira ngo mubashe kugumya gukurikirana cyane, kandi ibyiza biri imbere, kandi mbabwira ko nta handi wasanga ibyiza bishobora kugushimisha uretse ku Gato Media TV. Ngira ngo rero mugumye gukora subscribe, ndetse mugumye gukora like, mugumye gukora share, mukore comment kugira ngo ibintu byose bibashe kugenda neza. Ngira ngo rero turi kumwe, bakunzi ba Gato Media TV. Ngira ngo nakagaruka. Ciao ciao.